Mbahaye ikaze abakurikiye aka kanya, Imana ibahe umugisha. Ni umwanya w'igiciro w'umunezero jyewe nawe kubana hano. Nagira ngo nkubwire ngo birakwiriye kandi ni iby'igiciro kubana mu ijambo ry'Imana, ndetse umwanya wawe uri bukoreshe, ntabwo uri butume usigara nk'uko wari uri, kubera ko ijambo ry'Imana ni ubuzima, ni imbaraga, ni umwuka, ritanga ubugingo kandi ribasha gukora mu gihe cyahise, iki turimo ndetse no mu kizaza. Imana iguhe umugisha. Rero nagira ngo dutangire twiragiza Imana, tuyisenga, twiragiza uyu mwanya tugiyemo, kugira ngo umwuka wera w'Imana akomeze kutwungura twembi, ari jyewe nawe. Dusenge. Data, mu izina ryera rya Yesu Kristo nguhaye icyubahiro, ndagushimye, ndaguhimbaje aka kanya kubw'uyu mwanya w'umugisha, ndaguhendahenza ari ku bwanjye n'abari bube barimo kumvira ijambo, kugira ngo umwuka wera uryagure uko bikwiriye, wongere kurigira rizima kandi rishya mu izina rya Yesu. Uryumva ntiyumvirane, ahubwo nk'uko ari inkota y'amugi abiri, ribashe guhinguranya amagufwa no mu misokoro, risohoze icyarizanye, kugira ngo ubwami bwawe buganze mu bantu waremye, Imana isumba amahanga. Urakoze Mwuka Wera, nk'uko usanzwe urushaho kugirira abera bose neza, ari jyewe ugiye kuba mbumbuye akanwa nyuzwamo iri jambo ry'imbaraga, ari urimo kuryumva. Twese duhabwe umugisha no kumenya gukwiriye guturutse aheraho mu ijuru. Turabigushimiye Mwami, mu izina ryera rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Imana iguhe umugisha. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana turi busange mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka, rifite umutwe w'ijambo uvuga ngo mu gihugu cya kure. Ubu butumwa buri hano umutwe utubwira yuko ari umugani Yesu yaciye arimo aganiriza abantu abagereranyiriza. Muri make, ntabwo byari ibintu byari birimo kuba ako kanya cyangwa byabaye byatambutse, ariko ni uburyo bwe yashatse gutambutsamo ikiganiro yabaganiriraga no kubigishamo, kuko yari umwigisha kandi mukuru, kandi abantu bose bari bamufitemo ibyo byiringiro bitewe n'uko yari yigishije bitari rimwe bitari kabiri, kandi imyigishirize ye ikazana imbaraga zihindura zifasha uwumvise kwigisha k'uwo mwigisha mukuru w'umwana witwa umwana w'Imana, kukagira aho kumukura, kukagira n'aho kumugeza. Nagira ngo rero twongere dusome iri jambo. Njyewe nawe ndumva aya masaha hari icyo tugiye kugabana, kubera ko umwuka w'Imana ari kumwe natwe, ari kumwe ari hagati muri twe, kugira ngo abashe gukora imirimo n'ibitangaza. Reka dusome. Haravuga ngo umugani w'umwana w'ikirara, kandi aramubwira ati: hariho umuntu wari ufite abahungu babiri. Umuhererezi abwira se ati: data, mpa umugabane w'ibintu nkwiriye. Nuko agabanya amatungo ye. Iminsi mike ishize, umuhererezi atereranya ibintu bye byose aragenda ajya mu gihugu cya kure. Yahisha ibintu bye ubugoryi bwe, aba abimaze byose. Inzara nyinshi itera muri icyo gihugu, atangira gukena, aragenda ahakwa ku muntu wo muri icyo gihugu, amwoherereza mu gikingi cye kugira ngo kuragira ingurube. Yifuza guhazwa n'iby'izo ngurube zaryaga, ariko ntihagira ubimuha. Nuko yisubiyemo aribwira ati: abagaragu ba data ni benshi, kandi bahazwa n'imitsima bakayisigaza, naho jye inzara insinze hano. Reka mpaguruke njye kwa data, mubwire nti: data, nacumuye ku yo mu ijuru no mu maso yawe, ntibinkwiriye kwitwa umwana wawe, mpaka mbe nk'umugaragu wawe. Arahaguruka ajya kwa se. Agituruka kure, se aramubona, aramubabarira, arirukanka, aramuhobera, aramusoma. Uwo mwanya aramubwira ati: data, nacumuye ku yo mu ijuru no mu maso hawe, ntibikinkwiriye kwitwa umwana wawe. Ariko se abwira abagaragu be ati: mwihute muzane vuba umwenda
uruta iyindi mumwambike, mumwambike n'impeta ku rutoki n'inkweto mu birenge, muzane n'ikimasa kibyibushye mu kibage turye twishime. Nuko uyu mwana wanjye yari yarapfuye none akaba azutse, yari yarazimiye none dore arabonetse. Nuko batangira kwishima. Haleluya. Iyi mirongo irasa naho ibayeho miremire, ariko ni inkuru mu by'ukuri yumvikana neza. Umubyeyi ngo yari afite abana babiri b'abahungu, ari umubyeyi ufite byinshi byiza bishyitse, wiha icyo ashatse ndetse akagiha n'urubyaro rwe. Igihe kigeze umwana umwe ngo w'umuhererezi aribwira ati, ariko kubera iki nkomeza kuba kwa data, ibintu byose nkatungwa n'ibyo data atunze, nkabaho nk'uko ashatse kumbaho, nta bundi buzima nzi bwo hanze, kandi data atunze byinshi, kandi ibyo byinshi harimo n'ibyanjye, kubera iki nkomeza kuba aha ngaha nkabaho mu buzima bwo kuba umwana? Yiyumvamo ko igihe kigeze cyo kugira ngo ye kongera kuba umwana. Yumva yarakuze bihagije ku buryo ashobora gutandukana na se, agatandukana n'umuryango, agatandukana n'abavandimwe, ngo abwira se, tumva rero data nkubwire, mu mugabane wanjye ibyitwa ibyanjye wumva nkwiriye bimpe, kuko ndashaka kujya hanjye nkakora uko nshatse. Se ngo aramwumvira, afata muri byinshi yari atunze amuhama ibimukwiriye, aramubwira atakira ibyawe. Umwana ngo aragenda ajya mu gihugu cya kure, aho iwabo batazumva amakuru ye nawe atazumva yabo, kugira ngo yisanzure anezerwe, ageze aho yumva agashaka mu burenganzira bwe, atandukane no kuba umwana. Imana nihimbazwe cyane. Haleluya. Ariko byihuse ngo yaragiye abyaye ishirari rye, ajya mu busambanyi, ajya mu ngeso zitari nziza, akajya agaburira abandi kubera ko ntabwo byamuvunnye. Yari azi ko nyine ari bukoremo uko ashatse, byashira ibindi bikaza, kubera ko n'ubundi yaravutse asanga bihari, arangije akuramo ibyo ashaka ko bamuha barabimuha, nta mvune yabyo yigeze agira. Yumvaga ko n'ubundi uko byarakiri kwa se agiye kurushaho kugubwa neza cyane, noneho nta bwiriza, nta tegeko, nta umugira inama, ahubwo abohotse burundu. Ariko siko byagenze, tubonye ngo ko icyo gihugu yahungiyemo amaze kurya ibye no kubyaya bishize ngo hateye inzara ikabije cyane, bimera nabi cyane ku buryo abo yahaye ibye bakabisangira mu kubyaya, nta n'umwe washoboraga no kumuha umutsima. Hanyuma ngo aza kugenda arorongotana, aza kugera ku muntu wari ufite ingurube, ngo aramubwira ati, ikintu nakumaririza icyo ari cyo ni ukuva hano nkaguha akazi, ukagenda ukajya kuragira ingurube zanjye. Ngo arangije amwoherereza mu gikingi cye, agezeyo ngo akajya yifuza ko ingurube zimusigira. Muri make wa mwana wari mu bihe byiza kwa se ntacyabazwa. Ijambo ry'Imana ridusobanuye ko se yari afite abagaragu benshi n'imikumbi myinshi n'imyambaro iri aho itegereje umuntu uza kuyambara, kandi y'uburyo burenze bumwe. Ariko ngo ageze aho yumva nabyo biramutamye, biramurambiye, arumva ashaka guhinduraho akaba uwo ashatse kuba we. Haleluya. Ubu buzima Yesu yari arimo aganiriza abantu, mu by'ukuri wari umugani, ariko avuga ubuzima bweruye bw'uko abantu b'Imana babaho mu muryango w'Imana, bakabaho mu rugo rwa data rufite byose, rwuzuye byose, rufite amahoro, rufite gutsindishirizwa, rufite aho ushobora gutakira ugatabarwa, barangiza bakumva ko ibintu byose nyine ari uko bimeze, no hanze y'ubwo buzima naho nyine byoroshye nk'uko nguko. Arangije arabagereranyiza, arababwira ati, nyuma yo kuhava hateye inzara, kandi tera ibyo yaramaze kubyaya nk'uko yabishakaga. Haleluya. Yesu nahimbazwe cyane. Haleluya. Imana nihabwe icyubahiro. Ibi bintu bishatse kuvuga iki muri ubu buzima bwacu nk'itorero ry'uyu munsi? Umunsi watekereje kwimuka mu rugo rwa so, ukumva ibyo ubonesha amaso by'agaciro ntabwo bikiri ibyawe na so mu ijuru, ntabwo bikiri ibyawe na bene so, ahubwo urashakamo ibyawe. Jyewe, inka zanjye, umutungo wanjye, umurage wanjye, umugabane wanjye. Icyo gihe uba umaze kugurisha gakondo yawe iri mu Mana, Imana yaguteguriye, ahubwo ugiye kujya gusangira n'ingurube. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo hanze hari imbwa, hari abarozi, hari ibibi byinshi. Ntabwo hari umucyo, ntabwo hari ubwiza bw'Imana, ntabwo hari amahoro ya Kristo, ntabwo hari ubutsinzi, ntabwo hari
umunezero ntabwo hari kuba ufite umurengezi uhoraho ibihe byose. Haleluya. Yesu nahimba ariko ujya kubona uko bukeye n'uko bwije, ukabona Imana irashyiraho inzira, irashyiraho inzira, irashyiraho inzira. Kirazira ntabwo mu bwami bw'Imana habamo imvugo yitwa ndakennye, ndapfuye, ndarangiye, birashize. Oya, kubera ko Kristo yigisha abantu yarababwiye ngo ntimukiganyire ngo muvuge ngo nzambara iki ejo, nzarya iki, nzatungwa n'iki, bizagenda gute. Oya, ngo ahubwo ngo so mu ijoro abizi ko mubikwiriye byose, ngo kubera ko n'abapagani batamufite ngo nabo ibyo ngibyo barabikenera, barabyifuza. Haleluya. Yesu nahimbazwe cyane. Bishatse kuvuga ko muri vocabulary cyangwa se mu mahame na kamere n'imivugire y'iwacu mu ijuru kwa data, nta kwifuza kubaho. Kwifuza ni system y'iyi si, kubera ko nta gutabarwa igira. Ibyayo yamenye ubwenge isanga ubutunzi ifite ari ingurube, ari isayo ryayo, ari ibyondo biyigize, ari imirire irya, ari imvugo ivuga. Ntabwo nzi niba abantu bose bazi ingurube icyo ari cyo, ariko mu by'ukuri ubwami bw'Imana n'ubwami bw'umunezero. Data afite abagaragu b'abamarayika bera, niwe utunze byose. Zaburi irambwira ngo isi n'ibiyuzuye n'iby'Uwiteka, inka z'ibirarashyamba, ifeza n'izahabu, ndetse ngo n'iby'igiciro nabyo tutazi, ngo byose nibye, kandi ibye byabaye byacu kuko twavukanye na Kristo binyuze mu isezerano ryo ku musaraba. Ari we mwana umwe yari afite w'ikinege, natwe tuba abana bisumba byose binyuze muri uwo nguwo. Haleluya. Yesu nahimbazwe cyane. Imibereho ikwimura mu buzima bw'agakiza, ikakwimura mu buzima bwo kumva utagishaka kwa sosiyetinga n'Imana, ngo wumve unyuzwe n'ibihesha icyubahiro, ukavuta amaze imyaka myinshi. Oya, ndumva hari aho ngeze, ndashaka icyanjye, ndashaka ibyanjye, ndashaka kuba jyewe ku ruhande rwanjye nkanjye. Ibyo ngibyo uba wamaze kugurisha ubutware bwawe buri mu Mana, ahubwo urimo gusingira kwinjira mu mibereho ya bene ingurube n'ingurube zabo. Haleluya. Yesu ntahimbazwe cyane. Hanze y'imibereho y'agakiza nta cyiza kiriyo. Hanze y'ubuzima utigeze umenya uri mu Mana, nta keza kahaba. Abarimo barifuza kwinjira muri ubwo buntu bwisumba byose, nyamara abanyabwenge batoranijwe si benshi. Abagiriwe ubwo buntu bwo kubimenyeshwa ntabwo ari bose. Ni imbabazi z'Imana, ntabwo ukwiriye kubyayisha irari ryawe. Haleluya. Yesu nahimbazwe cyane. Birangije, ikintu cyantangaje, kugira ngo uyu mwana abone kugirirwa neza, ntabwo yabikuye ku gutakira uwari wamuhaye ingurube ngo aziragire. Sinzi ingurube nazo niba zigira umukumbi, ariko ikigaragara muri iyi nkuru yo mu ijambo ry'Imana, biragaragara ko zitari imwe, zari nyinshi. Ntabwo ajya gutabarwa ngo asubire kwa se abone igisubizo, ntabwo yongeye gutekerereza ku gisubizo cye kiri buve kuri shebuja wamuhaye ingurube ngo amuragirire. Ntabwo yumvise ko igisubizo cye kiri buturuke ku bandi bagaragu baragirana nawe ingurube. Ibyo byari imbere agifite umurengwe wo kutamenya agaciro ko mu Mana no hanze yayo, agaciro ko kuri se papa we no mu bugaragu no mu buretwa. Bwana Yesu asifiwe. No mu gihugu cya kure atarazi yagiye kuzerereramo, Imana nishimwe cyane. Yageze yasanga ibintu byarahindutse, ntabwo bimeze nk'uko yajyaga bibona iwabo. Hariya ntawe utakira undi, ntawe uganyira mugenzi we, ntawe umubwira ati bimeze gutya ngo avuge ngo kereka nkugire urukunguko. Oya, ahubwo yasanze n'ibyo afite abantu bashishikajwe no kubyaya, kuko bameze bate, baragira ingurube ariko ntibabone ibiryo byazo. Imana nihimbazwe cyane. Kenshi ariko ntibabone inyungu z'imiruho yabo. Baravunitse mu mitima ariko ntabwo babonye igisubizo cy'imvune zabo. Ntabwo rero yari bugende abaratira ubutesi bwo kwasa aho yavuye ngo bikunde, cyane ko boko batari banabizi. Yesu nahimbazwe cyane. Haleluya. Imana nishimwe. Igihe cye cyatakaye mu gihe yari akigisha inama abo basangiraga mu kabari, mu gihe yari akigisha inama abona amafaranga yagurishije muri wa mukumbi n'umurage se yari yamuhaye wabo w'izahabu wabo w'ifeza, abona bigenda bishira bishira umunsi ku munsi, akababwira ati ndabigirane bati
urimenya nyine. None se twe turakugira iyihe nama kureba natwe wadusanze hano dufashijwe nawe. Birangije, haleluya, Yesu nahimbazwe cyane, akuramo kumera nk'utaye umutwe, abura ibyiringiro, ibye birashira ari byo yari yiringiriyemo, aho kugira ngo asubire kwa se. Inama yagishagaho zitagishirizwa zimutera kurorongotana, arushaho kujya kure cyane, yisanga mu kiraro cy'ingurube. Iyo umuntu w'Imana yatangiye kugisha inama ahatagishwa inama, yatangiye kugisha inama aho inama z'ubwenge bw'ijuru zitari, yatangiye gushakishiriza ibisubizo aharebeshereza amaso y'umubiri, aba yatangiye gutakaza inzira y'ubugingo, aba yatangiye gutakaza inzira y'Imana, ahubwo yinjira mu nzira mbi ya Satani yo mu ruho, y'ibyago, yo gutandukana n'ubwami bw'Imana n'ubuzima bwayo burundu. Imana nishimwe cyane. Ndashaka kukubaza, mu mibereho ubayeho, mu buzima bwawe, mu migendere ugenda, ninde ugisha inama? Ese igihugu cy'urimo ni iki? Mbese wararuyisanga ariyo gakondo yawe, cyangwa wararurongotanye bitewe n'uko washatse ibyawe? Haleluya, Yesu nahimbazwe cyane. Ubuzima bw'ubumana n'agakiza ni ubuzima bwacu, ni ubuzima bw'umuryango, n'ubuzima bwa data, ni imibereho ya famile, ni imibereho yo kugirira icyizere mu mwami wawe. Yewe n'ibyo utararebesha amaso ko biba nk'uko Imana ishaka, kubera ko ijambo ry'Imana riravuga ngo z'ibyo nibwira nzabagirira n'amahoro, si ibibi, kugira ngo mbaremo umutima w'ibyo muzabona hanyuma. N'iyo waba utarabona ibyo byo hanyuma, ariko umuremo umutima akaba afite ubushobozi bwa byose, akaba ari we wakuremye, ntabwo agambiriye kukureka, ntabwo yiteguye kuguhana, ntabwo azigera gusiga. Niba bitaranasohorera amaso y'uyu mubiri ngo ubirebe, ukwiriye gutegereza, kuko kuba umwana, umumaro wo kuba umwana ni ukuguma mu rugo rw'umubyeyi, umumaro wo kuba umwana ni ukumenya amahame y'umuryango. Ntabwo ari ukuvuga ngo twebwe iwacu ngo buriya ngo kwa papa kumana ngo tubona bucya gusa tukabona bwira ngo buriya ngo usanga ngo n'abagaragu b'iwacu cyangwa abakozi baho ngo aribo baturusha agaciro, ngo buriya uba wamaze kuba umwana w'ikirara, kubera ko nta mwana muzima uvuga ubuzima bwo kwa se. Haleluya. Kandi uba watangiye kwinjira mu nzira imanutse, wumve ikunejeje, ariko ikuganisha mu kurya ibyo kurya by'ingurube. Ikibabaje rero nabyo yagiye kubirya arabibura, kubera ko niba hari inyamaswa irya cyane ku isi n'ingurube, kugira ngo izasigaze ubone ikisigaje. Ntabwo biba byoroshye, ko n'ibihaza biragora, biba ari byinshi cyane. Nabyo ngo yarabyifuzaga iyo misigire yayo akabibura. Yesu nahimbazwe cyane. Ubuzima bwumva utagifitemo icyizere cy'iwanyu, utagifitemo icyizere cyo mu rugo, utacyumva umuryango, utacyumva papa wawe, utacyumva ijwi rye n'impanuro ye n'umurongo aguha, n'ubuzima bwo kujya kuba umugaragu uragira ingurube. Haleluya. Yesu nahimbazwe. Gutakaza gakondo yawe n'ubuzima bwo gutakara rwose. Imana nishimwe cyane. Haleluya. Yesu nahimbazwe cyane. Njye ndabona bakanaka ntabwo baba bari serious. Njye mba mbona na buriya no mu itorero ryacu biba bitameze gutya na gutya na gutya, nagira ngo nkubwire ngo uragisha inama aho zitagishwa, urimo urashakira igisubizo aho kitari, urimo uracunshumuka hamanuka cyane, winjira mu murima w'ingurube. Haleluya. Winjira mu kiraro cyazo, ujya kuziragira, urimo uratakaza gakondo. Niba hari bitameze neza, hakaba hari bitagenda, barizi wanyu, baza papa wawe, mugisha inama, mubwire ngo ndabona bidasa ukwe bikwiriye gusa. Ibi ni ibiki? Ndabigira gute? Kubera iki bimeze gutya? Data wo mu ijuru ariho kandi azakomeza kubaho, kandi yahozeho kera, nta munyabwenge wigeze abaho wamutanze kubaho ku isi. Niwe waremye abantu bose n'ibintu byose, ubwenge bwose n'ubushobozi n'urukundo n'imbaraga n'umurava biri muri we. Imana nishimwe cyane kandi agambiriye kukugirira neza. Njya nkunda cyane umurongo wa 17. Uyu mwana ngo yisubiyemo. Yararuyasangagishije inama nyinshi, ariko aho kugira icyo zimufasha, ahubwo ziratuma arushaho kurokera no kurushaho gusonza inzara yenda kumwica, kandi adafitiye igisubizo, kandi azi ko inyuma ibyo yasize abimazeyo ntacyo ari busubireyo kubaza. Ariko arangije ngo yisubiramo, aravuga ati muri iki gihugu cya kure nta data uhari, nta mukuru wanjye, nta n'umuvandimwe w'iwacu, nta nama y'iwacu ndi buhasange. Ubu rero nkwiriye kwigirira icyizere. Igihe namaranye na data, igihe namaranye na mukuru wanjye, igihe namaranye n'umuryango w'iwacu, ntabwo nzongera kugisha inama y'abanyamahanga bo mu gihugu cya kure. Ngo arangije aratekereza ati ariko abagaragu ba data ko barya imitsima bakayisiga,
ko babayeho neza kubera iki ndinda gupfira hano noneho rero ndabizi ko nakoze icyaha haleluya bwana yesu asifiwe ubuzima bwisubiramo ubuzima bwisura ubuzima bwisuzuma ubuzima buhinduka ubuzima bwongera gutekereza aho umuntu yatakariye cyangwa yatakarije ni ubuzima bwo kuba umwana w'imana ni ubuzima buzana gutabarwa ni ubuzima buzana guhemburwa ariko umuntu udateze guhemburwa agenda nk'imodoka idafite amafri agenda yaracomotse burundu ataza ahazagarukira nagira ngo nkubwire ngo wikomeze iyo nzira niba ari inzira y'umubabaro niba ari inzira y'agahinda niba ari inzira usuhuza umutima niba ari inzira ubona ucanganyikiwe imbere yawe utakihareba niba ari inzira ikuzanira makuba ukabona ikuroha kandi nta kironkamo nagira ngo nkubwire ngo data arahari kandi ni papa wawe w'ukuri ategereje kukugirira neza isubiremo itekereze neza ibuka intambwe yawe ya mbere aho yanyerereye ibuka ahantu watakariye igihe watakazaga umurongo ibuka ahantu watereye Imana umugongo ugahitamo kujya kuba mu gihugu cya kure ibuka inzira watangiriyemo ibuka umunsi ufata icyemezo cyo guhitamo ibyawe agakiza kanjye bwite imyumvire yanjye ubwanjye decision yanjye nkanjye kugenda nkanjye jyenyine ijambo ry'Imana riravuga ngo abirema ibice ngo baba bashaka ibyo bararikira kandi ibyo bararikira si iby'umwuka wera n'ibyo kubarimbura ntabwo ari iby'ubugingo n'ibyo kubageza nagira ngo nkubwire ngo ugarukiraho uve mu gihugu cya kure so yiteguye kukugirira neza uyu mwana ngo amaze kwisubiramo yaravuze ngo nta nubwo nkwiriye kujya kubwira data ko ndi umwana after all namaze kuvuna itegeko ryo kuba umwana mu muryango ibyanjye nari ngenewe narabirangije ariko nanone aho gupfira hano ngo izi ngurube zizageraho nanjye zindye ahubwo reka mpindukire subira iwacu ngende mpfukamire data mubwire ngo nacumuye ku yo mu ijuru nawe data ngucumuraho sinkwiriye kwitwa umwana wawe ahubwo mpaka nkubere umugaragu imana nishi Umurongo wa 20 arahaguruka ajya kwa se agitunguka kure se aramubona aramubabarira arirukanka aramuhobera aramusoma uwo mwana aramubwira ati data nacumuye kuyo mu ijuru no mu maso hawe no mu maso yawe sinkikwiriye kwitwa umwana wawe ariko se abwira abagaragu oh haleluya data ni mwiza cyane abagaragu bati mwihute muzane vuba umwenda uruti yindi muwumwambike mumwambike n'impeta ku rutoki n'inkweto mu birenge muzane n'ikimasa kibyibushye mu kibage turye twishime kuko uyu yari oh Imana ni nziza cyane uyu mwana wanjye yari yarapfuye none akabazutse yari yarazimiye none dore arabonetse nuko batangira kwishima Imana nihimbazwe cyane haleluya data ntabwo arebera ubwiza bw'umwana mu bwinshi bw'imirimo mukorera ahubwo arebera ubwiza bw'umwana mu guhinduka ko mu mutima mu mugambo muteye gukora icyarimo gukora Yesu nahimbazwe cyane ngo agituruka kure ise ngo yaramurebye yumva yuzuye ubwuzu yumva yuzuye umunezero ngo ntiyategereza ko amusanga ahubwo arirukanka aramuhobera aramusanganira ntiyamuhobera gusa ngo amunene ngo avuge ngo uyu nguyu sinamenya aho amaze iminsi ahubwo ngo aramusoma yumva aramubabariye amugirira imbabazi amwereka urugwiro rudasanzwe undi ngo yikubita hasi aravuga tumva nukuri nakoze ibirenze narashayishije nacumuye kuyo mu ijuru no mu maso hawe none nahisemo iki ntabwo ngikwiriye kuba umwana wawe namaze kubyitegura kuko nakoze ibihwanye n'ibyo ngiye kuba byo ndashaka ngo mpake nkubere umugaragu iseti oya rekeraho ngaho ngo abwira abagaragara abwira ati nimwirukanke nona muzane umwambaro muzi kurusha indi kuba mwiza aleluya yesu nahimbazwe cyane iyo tugarutse tugashaka mu maso ha data tugashaka ubwiza bwe tukihana ibyaha tugahitamo kumunezeza tugahitamo kumuhakwaho ntugaru kuvuga ngo ariko n'impamvu naguye nawe urabyumva si bakanaka si bagize gutya impamvu nabivuyemo si uku nguko byagenze
nuku nuku erega mana nawe warambeshye ubundi nushaka uzabikore cyangwa ubyihore oya yaraje aravuga ngo singikwiriye kuba umwana mpaka data mpaka papa b'umugaragu wawe kubera ko n'abagaragu wawe barandusha agaciro kandi ninjye wabigizemo uruhare umunsi mpitamo kuva muri uru rugo nkitandukanya nawe nkatwara ibyanjye mbikuye mu byawe niwo munsi nahisemo kuragwa umurage w'ubugaragu Isa aravuga ngo ntabwo bikwiriye nimuzane umwambaro urusha iyindi kuba myiza cyane oh Yesu nahimbazwe cyane ijambo ry'Imana ritubwira ko Imana ihora iteze ibiganza yiteguye kwakira yiteguye kugarura yiteguye kugirira neza haleluya yicaye ku ntebe y'imbabazi kugira ngo ibabarire gukirarirwa kw'abari mu isi hanze y'Imana nta buzima hanze y'Imana nta bugingo hanze y'Imana nta mahoro ariko kwa data haleluya kwa data wisubiyemo neza utazanywe n'ikivange utaje kugira ngo babirebe utaje kugira ngo batekiniko bemeze utaje kugira ngo n'abandi bamenye ko nawe wabishobora oya ahubwo wamaze kwisubira mu bwawe wamaze kwisuzuma no kwiyinira wamaze kwikubita mu gatuza ukavuga ngo ndambiwe ubugaragu ndambiwe guhakwa n'iyi si n'umwanzi kandi ndi umwana w'umwami w'abantu Imana nihimbazwe cyane haleluya Yesu nahimbazwe cyane ubuzima bwo kuragira ingurube ni bubi cyane ingurube ni igikoko cyihindanya buri kanya ni igikoko kidashaka kuba ahantu heza niyo wakora ikintu bibaho niko kimeze mbese ni ikintu batunga borora kiri inyuma y'ibibi byinshi bibaho nubwo bene cyo bakibona mu musaruro ariko noneho guhitamo kujya kuragira ingurube ni ukuvuga ngo nta mahitamo bufite ubu uri aho utazi uko ejo buzacya bimeze nimba azapfa nimba azakira reka ngende nta kiba reka nigurishe kuko ninjye wifite nimpfa nzapfe nindwara sida nzayirware nimbaho nzabeho nta n'icyo mbereyeho ubundi nkwiriye no gupfa reka ngende njye kwiba niba nyica nzapfa nimbaho nzabaho oya ntabwo ukwiriye kuba umuretwa ntabwo ukwiriye kuba umugaragu uri umwana w'Imana sumba byose kwa so ntago baragira ingurube haleluya Yesu nahimbazwe cyane hari ibiruta ibikenewe nagira ngo nkubwire ngo Uwiteka aragukeneye araguhamagara agufitiye imbabazi akwitayeho wirorongoterana mu gihugu cya kure garuka umugarukire izina rye rihabwa icyubahiro amaze kubabwira ngo bazane ikanzu n'impeta bamwambike neza bamurimbishe bazane n'inkweto ngo ndetse babage n'ikimasa kibyibushye mu mihango y'abaheburayo uhereye mu gihe cya Aburahamu impeta cyari ikintu cy'ikimenyetso gikomeye gisobanura icya mbere kuba ufite izina ry'umuryango uri mwene kanaka abazakuvukaho bazitirirwa so na sogokuru na sogokuruza wawe n'abuzukuruza bawe bazakomeza muri uwo murage bivuze ko bafite ubutware kuri so na basekuruza bandi bazakurikiraho ikindi cya kabiri impeta yabaga isobanuye ko ufite uburenganzira ku mitungo ya so kubye byose mu muryango wawe kandi nta muntu ushobora kubikurusha haleluya Yesu nashimwe cyane impeta yasobanuraga ibintu bitatu by'agaciro ubutware izina ndetse n'ubushobozi cyangwa uburenganzira ku mutungo w'umubyeyi wawe uyu mwana ngo akimara kugaruka ndareba imisatsi yarashokonkoye naho ubwo yarahindanye yavuye iwabo atanywa inzoga atazi ahantu bicururiza atazi ahantu baragirira ingurube n'ukuntu baziragira yuzuye isayo n'ibyondo byinshi umuntu waburaga umutsima ntabwo yari kugura isabune ngo amese yuzuye imyanda myinshi ikabije ngo samubonye ati muhere ku mwenda w'igiciro uruta iyindi haleluya iyo tugarukiye data atwambura imyanda imyambaro mibi y'umwanda y'igisuzuguriro y'ibyaha no gukiranuka no gukiranirwa akatwambika umwambaro wera akatweresha amaraso ya Yesu tugatunganywa kurusha izahabu tugatungana cyane tukarabagirana tukera kuruta shelegi haleluya Imana nihimbazwe cyane arangije ngo amwambika impeta ku rutoki bisobanuye ko amuhaye ubutunzi ku byo ubushobozi ku byo atunze amuhaye ubutware mu muryango agarutse atakiri
ikirara atakirurongote kure ahubwo abaye umwe mu muryango we abaye umwana we ufite n'ubushobozi no kubya afite byose kugeza no ku izina rye aravuga ati nibyo birenge amaho yapfumaguye bitagiraga ijambo rizima ryihumure ritagiraga ijambo rikuyobora ngo rikwerekeze mu cyerekezo kizima kubera ko wari waragiye kugisha inama aho zitagibwa wari waragiye kumva ibyo udakwiriye kumva akira inkweto wongere wambare wumve ubutumwa bwiza wumve amahoro wumve kumenya wumve gusobanukirwa wumve umunezero wa so haleluya Yesu nahimbazwe cyane ngo mubage n'ikimasa kibyibushye kurusha ibindi mu mihango y'abariya abantu b'abaheburayo bajyaga batoranya impfizi nziza cyane bakazigaburira gusa zikabaho ngaho zitegereje abashyitsi b'imena bazaza baje kubasura iyo mpfizi niyo se yahisemo kubagira wa mwana w'ikirara ngo afatanye n'abagaragu be na mukuru we n'umuryango we n'abandi bose kugira ngo baselebrating bishime cyane banezererwe ngo kuzuka k'uwo mwana haleluya Yesu nahimbazwe cyane nsoma aya magambo nibajije cyane k'uyu mubyeyi yari abonye umwana wagarutse kuki yavuze ngo yari yarapfuye none arazutse gupfa ko mu mana ntabwo ari ugushira mu mwuka ngo intumbi irambarare hasi hasigare umubiri oya ahubwo gupfa mu mana ni ugutakaza icyubahiro cy'imana na information y'ijuru n'ijwi ry'uwiteka ukimuka aho imana yakuremeye ugomba kuba ukajya kurorongotanira hirya mu gihugu cya kure umunsi washinguye ibirenge byawe mu bushake bw'imana umunsi wimuye umutima wawe aho imana ishaka kuba uba wamaze gupfa imbere y'imana uburi intumbi igenda imana nihimbazwe cyane imana idufashe birakwiriye yuko utabaho mu buzima bwo kugenda uri intumbi birakwiriye yuko wiyinira ukisuzuma ukumva ko hari indirimbo y'umwuka ikivugwa mu mutima wawe ukumva ko hari zaburishya ucyumva ukumva ko ugisoma ijambo ry'imana ukumva urimo kuganira na so mu ijuru ukibuka ukumva ko ugifite isoko ya ya mahoro wakiriye mu gihe wakiraga Kristo nk'umucunguzi wawe niba atari ibyo nushaka kuba umuhanuzi uhanura isi kikubita hasi uri ikirara kandi uri intumbi nushaka uririmbe abantu biture hasi basaze imigeri my dear friend warapfuye uri intumbi kandi ntabwo ukwiriye gukorera ikintu icyo ari cyo cyose kwereka abantu ahubwo ukorere byose guhesha data wo mu ijuru icyubahiro ukorere byose kuraga umurage wa so ukorere byose kwambikwa impeta ukorere byose kwambika ikanzu ukorere byose kugira ngo se wo mu ijuru akunezererwa kwishimire haleluya ntabwo ugomba gutakaza presence y'imana ntabwo ugomba gutakaza umwanya wawe wo mu witeka nyiringabo iyi nire wisuzume kuba abantu bakuzi nk'igihangange ntacyo bivuze kuba bakuzi nk'umuntu umaze imyaka myinshi w'umunyamasengesho w'igitangaza ibyo ntacyo bivuze ahubwo garukira aho ngaho hindukira takira data wo mu ijuru mubwire ngo nubwo ntakiri umwana ariko nibura mbe umugaragu kandi ntazemera kuba umugaragu kubera ko uri umuraganwa na Kristo yatanze umwana umwe w'ikinege yari afite kugira ngo aronke ubugingo bwawe abugarure bwe kurokera abwambure Satani ntabwo ashobora kukureka ahubwo isubiremo isuzume hindukira ibuka ko so mu ijuru afite ibihagije wikwiruka inyuma y'isi irushaho kukubata no kukugira umuretwa wikwiruka inyuma y'ibihe birushaho kukuboha cyane no kugusubiza inyuma igihe kirageze ngo wisubiremo igihe kirageze ngo uhindukire ntacyo bimaze kuba warateye intambwe nyinshi ariko zikuganisha mu kuragira ingurube hindukira usubire kwa so mu ijuru yiteguye kukugirira neza yiteguye kukunezererwa yiteguye kukuraga igihugu cyo mu ijuru yiteguye kuguha umugisha yiteguye kuguhira muhe icyo ufite ukiriho igihugu meka muha umutima wawe muha ibyiringiro byawe muheshe icyubahiro aho abantu babona naho batabona muturize mu bikomeye no mu byoroheje mwiringire n'umwami wo kwizerwa haleluya hepfo gatoya tubona inkuru ngo ya mukuru w'uyu mwana mu by'ukuri wari warabaye nk'umwizerwa wagumye kwa se ntiyaka imitungo ye ngo batangiye kuririmba no kunezerwa abatetsi bateka ibintu bicicikana ngo yarangije ngo yari yagiye mu murima ahinduye ngo se amutumye hati aze twishimane arebe murumuna we wari warapfuye yazutse yumvaga mu by'ukuri yiteguye ko ari buri bunezerwe kurusha abandi
ari uri busimbuke nubwo bitanditse mu ijambo ry'Imana, avuga ati mwene data arazutse, aragarutse, yongeye kubaho. Ariko ngo ahingutse ku irembo abyumvise ati ibyo numva ni ibiki? Ahera ku bagaragu bari babaza, ngo abagaragu baramwegera batumva wa wundi mwene so murumuna wawe wari warajyanye imitungo ya so yarayaye arayimara, yagarutse umva yambaye imyenda icitse yuzuyeho ibyondo by'ingurube, yarahorose yarashize imisatsi yaracuramye, ariko icyo so yamukoze, yamwogosha imisatsi, yamujyanye ahantu muri salo nziza, bagiye kumwoza ahantu muri pisine, bamusize ibihumura neza, bamuteye amaparufe y'igiciro, bamwambitse amakanzu y'igitangaza. Uzi ko se yamuhaye n'impeta? Uzi ko yambaye? He, urebye n'urukweto yambaye. Ubu izo ngoma zose wumva niwe zivugira. Ibyo muvuga mubizi neza. Ngo aragenda aceka kabuno hasi aricara, atari ko nk'ubu nka data mu by'ukuri amaze iki? Numva ntashaka no kubireba, sinshaka no kubyumva. Ise ngo arabaza atari ko se ari he ko ntamureba kandi ibirori birimbanije? Bati yaje ariko ari ahantu mu gikari, yanze kwinjira hano. Ngo arahaguruka ajya kumureba ati mwana wanjye kuri hano kandi turi mu birori, mbese wamenye ko murumuna wawe yaje? Ati ageze aho data ubonye ngo ne kukwaka n'akantu na gato na kamwe mu mitungo yawe wari utunze ngo uhingire mbe mu murima wawe iminsi yose, we kumbagira n'agahene gato ngo nsangire n'inshuti zanjye twishime, hanyuma umwana wawe naza. Oh my God, umwana wawe naza. N'imyaka namaze hano ataravuka niwe muhererezi wacu, n'igihe cyose nabayeho atarabaho, nibirangira namara kuza ubage ibibyibushye, umwambike iby'igitangaza, ukoreshe na izo zapate na ya mpfizi twari twarabitse ihambaye yo kuzatekera abashyitsi b'Imena, uyibage koko ari uyibagiye. None urambwira ngo nze mu birori gute se? Genda wishimane n'umwana wawe. Twaye duke, ibyo nsigaranye ibi byose ni ibyawe. Kubera iki wabaye? Ese uragira ngo uko byamera kose hari icyo kurusha? Ngwino tunezeranwe, wikwirirwa wigunga, wikwirirwa ubabara. Imana nihimbazwe cyane. Ngira ngo nshishijemo amaso gatoya ijambo dusome 28. Undi ararakara yanga kwinjira, nuko se arasohoka aramwinginga, maze asubiza se ati maze imyaka myinshi ngukorera, ntabwo nanze itegeko ryawe, ariko hari ubwo wigeze kumpa n'isekurume ngo nishimane n'inshuti zanjye, maze uyu mwana wawe yaza wamaze ibyawe abisambanisha akabyayi, akaba ari we ubagira ikimasa kibyibushye. Nawe aramubwira ati mwana wanjye turabana iteka kandi ibyanjye byose ni ibyawe, ariko kwishima no kunezerwa biradukwiriye rwose, kuko murumuna wawe uyu yari yarapfuye none arazutse, yari yarazimiye none dore arabonetse. Imana nihimbazwe cyane. Haleluya. Ni kangahe mwabahinzi mwe muba mu ruzabibu, Imana igira mwene so itera iteka yamwigiza hejuru ukivumbura, mae we bararata ko baba baratonye, ngaho nibarije mubonye, bajye basenga bazambona, bazambona. Imyaka maze muri iri torero sijye watangiranye naryo, ntabwo ari jyewe, si jyewe. Bigeze bampiki? Bigeze bamenya? Ntabwo ari jye. Ushatse wanambaza neza n'amateka nanakubwira naho na pasiteri yakomotse, ibyo bikakugusha ngo wabanye mu ruzabibu. Nagira ngo nkubwire ngo ikibazo wagize ntiwigeze wumva ibanga rya so. Abanyarwanda n'abahanga bajya bavuga ngo umwana utaganiriye na se ngo ntamenye icyo sekuru yavuze. Ukwiriye kubaho mu mibereho isabana n'Imana, byaba biryoshye, byaba bibishye, byaryohera abandi, ukabona wowe usa n'uri inyuma y'urugo. Ntabwo ibyo ari ibyo kuguhungabanya. Data wo mu ijuru ntagariganya, umurengezi wawe hari icyo akwibwiraho. Erega umuntu yakuramo duke twe, ashobora kudaha ibingana n'amazi yo mu gikombe, ariko isi ni
n'ibiyuzuye n'ibyo uwiteka waba usigaranye uruzi cyangwa inyanja nini kandi utabizi ukajya kurushywa na gato kakugusha kakagutera kurokera ugana kwa satani nagira ngo nkubwire ngo ijambo ry'imana ravuga ngo musenga ubudasiba mwishime iteka kandi umunezero wanyu umenywe na bose kubera yuko umucunguzi wanyu ari bugufi ntabwo ukwiriye gutakariza igihe cyawe kuri runaka winjira mu bwiza bw'imana wakira agakiza umenya kristo nta muntu mwararikiwe rimwe ngo muze mufatanya akaboko umubwira ngo ubu rero turatangiranye kandi tuzanasozanya oya imana yakugiriye ubuntu iguhamagara wenyine niba binakomeye erekera umuremyi wawe umubwira uti ariko data ndabona hari ibitagenda neza why me Imana iriho iravuga niba waratentebutse irakugarura ikwereka aho waguye niba ari igihe cyayo kitaragera irabigukomerezamo ariko nujya guhagarara ku nshingano zo kuba mu murima akaba ari zo wizeye yuko uzemeza so ntabwo Imana ikangwa n'ubwishi bw'imirimo ntabwo Imana ikangwa na experience ufite mu itorero ntabwo Imana ikangwa n'uburyo uzi kurepeta amagambo n'amasengesho Imana ireba umutima uyubaha iha agaciro yihindura umushitsi yitaye ku kubona ubushake bwayo busohora kuruta uko yita ku kubona ibyo umuntu yibwira ari byo bigerwaho Imana ndihimbazwe cyane uyu mwana w'imfura yagize ibyago bikomeye kubera ko yatinze mu mirima atindana n'abagaragu abaribo yumva abaribo yumvira kuruta uko yagatindanye na se nyamara yari azi ko arimo kumwemeza cyane ngo agere ahatsinde umutima we amwereke ko usibye kuruta umuhererezi ahubwo anamukubye keshi ariko iby'amahirwe makeya yasanze atari kosa areba isaha agaciro ubusabane n'umwana isaha agaciro k'umwana wahari ari kumwe nawe ahitamo kumwumvira no kumwubaha kuruta uko aha agaciro ubwinshi bw'ingano n'imisaruro yavuye mu murima nyamara ubikora abikorera kugira ngo yemeze atabikorera kugira ngo yubahishe se wo mu ijuru mu by'ukuri ari ryo kugira ngo wemeze imana waratakaye wamaze kujugunywa kure y'umurage waso ongera wisubiremo garukiraho ngaho baho mu buzima bwishimira abantu baho mu munezero unezerwa n'Imana imirimo yayo n'imigambi yayo Yesu nahimbazwe cyane Kristo yasize abwiye intumwa ze ngo muzakundane nibwo bazamenya ko muri abigishwa banjye Yesu nahimbazwe cyane kintu kigutanyura kuri mwene so kikagutandukanya nawe wakigizemo uruhare rumwe cyangwa n'urundi bagira ngo nkubwire ngo iyo ninzira ikujyana kuragira ingurube ninzira ikujyana mu rupfu no kurimbuka ntabwo ari byo guhesha so mu ijuru icyubahiro niyo wamara gutana watandukira ugahinga imirimo myinshi ntabyo Imana ibona kubera ko Imana ntiyemezwa Imana ni data umubyeyi ntago bamwe ntago bamu bamupfuka mu maso ngo bahakinga amashashi oya aha agaciro umwana kuruta uko agaha imirimo umwana akora umuntu uhagacira imirimo ni umukoresha ni boss kuko mwa mwarahujwe n'akazi ariko umubyeyi umuremyi wawe so mu ijuru ntabwo areba ubwinshi bw'imirimo yawe ahubwo areba impamvu igutera gukora iyo mirimo areba ubugari n'uburemere bw'icyubahiro cye nimba ari bwo bugutera iryo shyaka rero gabanya gutinda mu murima gabanya gutinda mu ruzabibu ahubwo shaka kugutindana na so menye icyo ashaka fata igihe cyo kumuhendahenda gabanya ubwinshi bw'akazi ubara ahubwo menya niba intambwe zawe zikigendera imbere ye ese ijwi ryawe rimugeraho ese nawe aravuga ukumva ese iyo mirimo urayihinga kuko yakubwiye ko ari yakeneye cyangwa urabikorera kumwereka ko utameze nka mwene so w'ikirara imana nihimbazwe cyane Bwana Yesu asifiwe turi ishyanga ryera ubwoko bwatoranijwe ntabwo ukwiriye kubaho wishushanya n'ibintu byose bitewe n'uko bukeye ahubwo ukwiriye kubaho ugendera mu murage wa so mu ijuru ukora uko data ashaka ushakisha icyamunezeza kuko ari bwo buzima bwawe buruta ubundi Haleluya. Uyu mwana igihe kugira ngo akire kubikirara ikintu cyamufashije ni kimwe nuko yumvise ko atagomba guhora agisha inama abatarabo mu bwoko bw'iwabo ntagagomba gushakira ibisubizo aho bitagomba kuboneka yararo yasanga uko yimanuye yijyana yirukanka azingwa agiye mu munyenga agiye kwinjoyinga no kuryibye no kubigenza uko ashaka ni nako akwiriye gukoresha imbaraga azamukayo kugira ngo asubire kwa se
ahindura imibereho ahindura ubuzima ukwiriye kubaho mu buzima wumva ijwi ry'umwuka wera rikubwira ngo sigaho ibyo ukoze ntabwo bikwiriye nubwo bitakunejeje ariko bigenze gutya kubera yuko umundi mwuka uba mu bantu wa kamere ntabwo ukora ibinezeza imana wishimira iby'irari gusa wishimira ishyari wishimira inzangano wishimira ubwibone no kwishyira hejuru ariko muri Petero wa mbere ibice bibiri hajya havuga amagambo akomeye weruye agaragaza umuntu Imana yishimira n'uwatishimira bitewe na kamere runaka reka tuhasome umurongo wa mbere kugeza kwa gatatu haravuga ngo nuko mwiyambure igomwa ryose n'uburiganya bwose n'uburyarya n'ishyari no gusebanya kose mumere nk'impinja zivutse vuba mwifuza amata y'umwuka adafunguye kugira ngo abakuze abageze ku gakiza niba mwarasogongeye mukamenya yuko umwami wacu agira neza haleluya nuko zibukira ikintu cyose kivuzwe hano nagira ngo nkubwire ngo niba kiri mu mutima wawe uri umukozi w'Imana uragiye inguruvi uzahora wifuza ibiryo byazo kuko uzaba urimo kureklama ubutunzi bwaso kandi waramaze kwimuka warageze mu gihugu cya kure ntabwo ingurube izagusigira ahubwo uzababara ukubitike uvi Bugande ujye Burayi uvi Burayi ujye Bugarama ugaruke uhore uzerera muri ubwo buzima kubera iki watakaje gakondo urimo gupfa kandi Imana ntago yiteguye kukubona uri intumbi yagutangiye igiciro cyinshi irifuza yuko ugaruka papa wawe aragukunda ahubwo ngo niba warigeze usogongera ukamenya ko umwami wacu agira neza haleluya uzibukira ibyo ngibyo ishyari igomwa ubwibone kugambanirana n'ibindi twabisomye hano ahubwo ngo wifuza amata y'umwuka haleluya Imana nishimwe cyane adafunguye ngo kuko ari yazagukuza akakurera akakuzamura akakugeza ku kigero cya Kristo Imana nishimwe cyane haleluya Bwana Yesu asifiwe dufite igicu cy'abahamya benshi batubanjirije batambutse muri ubu buzima harimo ba Abrahamu harimo ba Enoka harimo ba Eliya benshi benshi usibye nabo bavugwa muri Bibiliya hari n'abatashye baruhutse imiriho n'imihate yabo bavuye muri twe no muri iki kinyejana baracyarimo bagatahana gukiranuka ntabwo uzigera wireguza yuko isi yakugerageje igatuma utakaza gakondo yawe yo mu mana ibigeragezo Bibiliya Pawulo yaranditse aravuga ngo ni rusange kuri bose kwangwa ni rusange kuri bose gusonza ni rusange kuri bose intambara ni rusange kuri bose imibabaro ni rusange kuri bo gupfakara ni rusange uwo bitarageraho ntiyamenye ko bizamugeraho ryari niba ari no kugumbaha hari benshi byahisemo ni rusange ntabwo ari ikintu gikwiriye kugutandukanya n'umwami wawe ahubwo ngo usogongere haleluya iryo jambo riranezeza cyane mu Baheburayo ibice 11 turahasoma adusoma Baheburayo ibice 11 murongo wa 13 kugeza ku wa 16 haravuga ngo abo bose bapfuye bakizera batarahabwa ibyasezeranijwe ahubwo babiroraga bikiri kure cyane bakabyishimira bakavuga ko ari ibyi ari abashyitsi n'abimukira mu isi abavuga batyo baba berekana yuko bashaka gakondo iyo baba barakumbuye iyo bavuye baba barabonye uburyo bwo gusubirayo ariko noneho barashaka gakondo irusha icyo gihugu kuba cyiza ariyo yo mu ijuru nicyo gituma Imana idakorwa n'isoni zo kwitwa Imana yabo kuko yabiteguriye umudugudu Imana nihimbazwe cyane haleluya Yesu nahimbazwe cyane ngo abo ngabo basize igihugu bagira ibyiringiro by'ibyo biringijwe n'Imana ngo ndetse bamwe banatabarutse batarabibona ngo ariko bapfana umunezero bazi yuko bizasohora uko byamera kose bigomba gusohora Imana ishimwe cyane ngo birangije ngo bagukomeza guhamya ngo yuko bakumbuye gakondo gakondo yo mwijuru ngo inyamara ntago bigeze bifuza igihugu bavuyemo ari cyo si ibyaha na kamere na karande n'ibindi byose ngo kuko iyo baza kukirarikira baba barabonye uburyo bwo gusubirayo ngo ariko bakomeje guhamya yuko icyo bifuza bagambiriye ari gakondo Imana nihimbazwe cyane inzara yawe n'inyota
inyota yawe niba kuguhesha umuremyi wawe icyubahiro, numara kumva ko umwuka wera ari usonzera ukanezezwa n'ibye, ntabwo iyi si n'ubutware bwayo na system yigize y'ingurube no kuziragira no kusangira nazo izongera kukugiraho ubutware, kuko so wo mu ijuru papa wawe yaguteguriye gakondo iruta izindi zose kuba nziza. Imana nihimbazwe cyane. Aba bayiteye umugongo si uko itari iryoshye ku gihe cyabo, yari na nziza cyane, ubu igenda ihinduka ukuntu, ariko ngo bararoye cyane basanga amaso yabo y'umwuka yarahweje, bareba aho batari barigeze kubona. Imana ibagirira neza, ibasezeranya amasezerano ngo babone ubwiza bwayo n'ubwinshi bwayo. Kati nowe tuzagera ryari kuri icyo gihe ngo tukirebeshe amaso, kugeza ngo batabarutse ariko batahana umunezero ngo kubera yuko bari biringiye gakondo yo mu ijuru. Imana rero nabo ngo ntabwo ikorwa n'isoni zo kwitwa Imana yabo, ngo kuko yamaze kubitegura urira gakondo kera. Imana nihimbazwe cyane. Nagira ngo mvugane n'umuntu urimo kunyumva ngana ku musozo. Imibereho tubayeho muri iyi si ni transit. Ni ikintu nyuramo mu gihe runaka Imana yateguye ariko ufite ahujya. Ni byiza rero cyane kudasonza inzara y'uyu munsi ngo iguteshe iby'igiciro by'ejo, ahubwo ugatekereza igishoboka cyose guhesha Imana icyubahiro. Cyaba cyamamaye, cyaba kitazwi, cyaba kirahiherereye, cyaba kiryana, cyaba gikakaye, cyaba kiremereye cyangwa se cyoroshye, kubera ko umucunguzi wawe ni muzima. Kandi si muzima gusa, no, yamaze kugutegurira gakondo y'ahantu ho mu ijuru, yamaze kukwita izina rye, yaguhaye impeta ye y'ubutware, yamaze kuguha umurage we, yamaze kukwambika umwambaro udahwanije n'iyindi. Ababazwa cyane niyo utangiye kwigereranya n'ibi ibindi bintu n'abandi bantu, uko uba urimo gusubira inyuma ukawuhindanya ukawanduza, ahubwo ashaka yuko urushaho gusonzera no gukumbura cyane iyo gakondo yo mu ijuru, kugira ngo urusheho kurabagirana. Igihe nikigera igare ryawe rikaza ugataha, uzakirwe n'ingabo z'abamarayika bera, uzasanganirwe na basogokuruza batubanjirije, uzagende wambara icyubahiro cy'umwami wawe. Haleluya, Yesu nahimbazwe cyane. Warakiriye Kristo nk'umucunguzi wawe, uri umuntu udasanzwe, kandi niba utaramwakira, mwakire nona. Hunga urupfu, va mu mibereho yo kuragira ingurube, va mu nzara y'ubusa, kandi so atunze byinshi bitagira umubare, kandi ari wowe yabitungiye. Rega, ukwiriye kwambara impeta, ukwiriye kwambara umwambaro w'igiciro uruta iyindi, ukwiriye kwambara inkweto nziza, ukwiriye kugira amahoro, ukwiriye kubaho abo so yahatse ngo bagukorere, bagukorera kandi by'ukuri. Haleluya. Kandi ukwiriye kubaho umuhesha icyubahiro, ukora ubushake bwe, umunezeza, kubera ko si ukorera ahubwo ni wowe wikorera, niwe rwobo rw'inganzo twacukuweho, niwe gitare dukomokaho. Uko wazerera kose umunsi uzaba umwe, umugoroba umwe bavuge ngo kanaka yitabye Imana, umwuka wawe nuvamo ubwo ngubwo nyine icyo wakoreye niho uzahita ujya. Ariko birakwiriye ko witegura bikitwa uyu munsi, birakwiriye kuhitamo neza kuba umwana w'Imana, birakwiriye kuva muri experience y'idini n'amahame yayo, ugashaka Imana n'umwuka wera n'umwana wayo, ugasabana nayo, ugatangira ubuzima bushya bwo gutegura ejo hawe hazaza. Mu Mana harimo byinshi kandi byawe. Yesu nahimbazwe cyane. Nsoza Petero wa mbere kabiri umurongo wa cyenda, ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranijwe, abatambyi b'ubwami, ishyanga ryera, n'abantu Imana yaronse kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'iyabahamagaye, ikabakura ku mwijima ikabageza mu mucyo wayo witangaza. Kera ntimwari ubwoko, ariko none muri ubwoko bw'Imana. Kera ntimurakababarirwa, ariko none mwarababariwe. Imana nihimbazwe cyane. Nguwo uriwe ku muremyi wawe. Uri ishyanga ryera, uri ubwoko bwatoranijwe, buvanwa mu mwijima w'icuraburindi, bukuzwayo igitambo cy'umwana w'intama w'ikinege, bukuzwayo amaraso y'umwana w'Imana atariho urubanza, kugira ngo ubashe kuragwa iby'igiciro, kugira ngo ube umutambyi w'ubwami, kugira ngo ubeho wamamaza ishimwe ry'umwami w'abami, kugira ngo ubeho mu by'ukuri uriho mu buzima bwaso butari ubw'uburetwa. Nagira ngo nkubwire ngo ubwo buretwa bukuriza, bukunihisha,
ntabwo ari ibyawe, ntabwo ari ho ukwiriye kuba. Isuzume, iyinire, kubera ko Imana ntabwo igira emotions, ntabwo igira amasantima ngo ivuge ngo uriya mwana wanjye uri mu ngurube, eh, reka noheze abagaragu bagende bamuterureyo, bamwuhagire ave muri biriya byondo. No, Imana ntabwo ifata ku ngufu. Ugomba kubanza kwisubiramo, ugomba kubanza kwisuzuma, ugomba kubanza gusobanukirwa neza, hanyuma warangiza ugatanga ikiguzi kikuzamura aho wacuramye wijyana, kugira ngo usubire kuri so. Yesu nahimbazwe cyane. Ni amahitamo, ni ukumva ko bikwiriye. Umwami yiteguye kukugirira neza, Imana yiteguye kuguha umugisha. Yesu nahimbazwe cyane. Mbese ubayeho mu buzima busabana n'Imana, nagira nkubwire ko umuremyi wawe ari muzima. Imana yawe iragukunda kandi ikwitayeho, yiteguye kukwambika impeta, yiteguye ndetse no kukuraga ikamba ry'ubugingo, kubera yuko wararisezeranijwe. Imana iguha umugisha. Ngushimiye cyane umwanya wawe w'igiciro wabashije kuba hano kugira ngo wumve ijambo ry'Imana. Nibyo umumaro ukomeye, riguhindure, rikubake, rigukure ku kigero kimwe, rikugeze ku kindi, kuko muri ryo rifite ubwo bushobozi. Imana iguha umugisha. Reka dusenge dushimira Imana. Data, mu izina ryera rya Yesu Kristo nguhaye icyubahiro, ndagushimira yuko watanze umwana wawe w'ikinege kugira ngo akure abari mu mwijima abazane mu mucyo witangara. Ndagushimira ko tutari abisi, ahubwo turi abaragwa b'ubugingo. Ndaguhimbariza yuko uri Imana ikivuga, igikora, kandi igiye gukora ibikomeye kurushaho. Izina ryawe rishimwe. Ndaguhendahenze Mwuka Wera, kugira ngo ukomeze kuvomerera iri jambo mu mutima uryakiriye, uryagure nk'uko ushaka ko buri muntu wese arimenya. Izina rya Data rihabwa icyubahiro. Uhe umugisha umuntu wese wumva iri jambo kandi akarigira irye. Uhe umugisha umuntu wese ufata igihe cye, Mwami, mu izina rya Yesu Kristo, akaba hano kuri YouTube channel. Ubuzima bwe ntibugasigara uko bwari buri, ahubwo buhinduka umunsi ku munsi, kugeza igihe uzazira Kristo Wera, Mwana w'Imana isumba byose. Icyubahiro ni icyawe. Ndagushimye, ndaguhimbaje mu izina ryera rya Yesu Kristo, Umwami wacu. Amen. Shalom, shalom. Mani bahumugisha.